Nyuma y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 30 Mata ikagira bimwe na bimwe mu bikorwa yanzura ko bikomorewe harimo n'imodoka zitwara abantu. Kuri ubu abagenzi bakoresha izi modoka baravuga ko kubera umubare muke w'izi modoka zitwara abantu utuma batinda ku mirongo bikabaviramo gukererwa akazi ibintu babona ko bituma bakoresha baba bareba nabi. Ibintu birakaze nawe urabibona murajya ku murongo kamara amasaha 3 tarabona imodoka. Abu turi saa 7:41 ngena hageze saa 5. Ngo wahabona nyine barakavuye abantu babegeranye ko nyine imvura igwa abantu bari muri ganagwa abona wo bugamba nko mu modoka cyangwa ahantu. Nari maze isaha hano ntegereje bisi. Ingaruka nuko zitinda kandi wenda ibikorwa runaka umuntu abagiye gukora bigapfa. Nk'ubu hari ibyo bari bantumye. Nyamara hari isaha byakagombye kumara bishobora kwangirika cyangwa wenda isaha zarenga ntibibe bigikenewe cyane nk'uko bari babikeneye mbere. Eh sandiriza nimugoroba nivuba kubera ko hari n'igihe zigira abantu bakiri ku murongo biragoranye. Zirahari kugenda wisobanura imwe na rimwe batumva bumva kubeshya kuko nta cyagaragaza kutabeshya. Hari ubu ufite akazi katatuma bafite ikarita yikorera ibyo rero nta kimenyetso cyabigaragaza ko yikorera. Bakomeza bavuga ko hakongerwa umubare w'izi modoka cyangwa isaha yo gutaha ikaba yakwigizwa imbere mu gihe umubare w'izi modoka ukiri muke kuko kenshi isaha y'isambiri ibafata bakiri ku mirongo. Umuntara wenda ntago zikiri gukora nk'uko zakoraga ariko ngemba numva wenda bana zirekura zigakomeza gukora kuko urabona igihe tumaze hano ni kinini. Yaba hari imodoka zihagije umuntu aba yagiye muri serivisi ze nk'uko bisanzwe. Kubona sambiri abantu dukora wenda n'urugero rwo dukora hane ubwo cyangwa se akicurukiro ugasanga umuntu kubona imodoka ni ikibazo naho ayiboneye akayibona amasaha n'ubundi bwije ugasanga birangiye n'ubundi ari butahe n'amaguru yata n'amaguru nabwo kugera mu rugo akaba ariwe tukagera atinze ugasanga nyine birabangamye. Sambiri ni hafi cyane nk'urugero nkanjye ndi umucuruzi ncuruza imyenda hari igihe nk'abakiriya twababonaga nimugoroba mu masaha moya saa moya n'igice ugasanga rero imodoka ziraje zitangiye kuvuga ngo nituve mu nzira ugasanga utashye nta n'umukiriya n'umwe ubonye. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi ushinzwe ubwikorezi mu kigo gishinzwe urwego ngenzuramikorere mu Rwanda RURA Bwana Tony Kuramba atubwira ku ngamba muri rusange. Niko bimeze transport irahari abajya ku kazi baragenda ariko ndatekereza ko n'abatajya ku kazi bashobora kuba bamwe bazinduka bagira iyo bajya wenda gutembera mu simpamya ko abantu bose baba bari kuri za gare n'ahandi cyangwa mu nzira ari abajya ku kazi gusa birashoboka kubonamo n'abana bato abantu bakiri bato birashoboka ko abantu baprofita bagasohoka ari benshi ariko icyo navuga kuri transport dukora ibishoboka kugira ngo abantu babone uko bagira ku kazi haba mu gitondo haba nimugoroba ariko nagira none twibukiranye ko umubare bisi yatwaraga wagabanutse dukurikije uko ibihe bimeze tuvuge nka bisi yatwaraga abantu nka 70 iratwara icya kabiri twaraga 30 baragabanutse kuko tugomba kwirinda icyorezo abantu batagomba kwegerana icyo nacyo twasaba abaturage kujya babyihanganira bakabona bakareba ibihe turimo ko ari ibihe bikomeye umuntu yabona bisi igiye ituzuye akamenya ko ari impamvu yo kwirinda kandi ko umubare w'abantu wiyongera ukurikije kapasite basi yatwaraga basi zatwara abantu bake kugira ngo twirinde ariko ndibwira ko ikintu cyiza ari uko umuntu yakongera kwibutsa abagenzi ko abajya mu kazi byaba byiza aribo bagiye mu kazi abandi guma mu rugo iracyariho tukayubahiriza kugira ngo duhe umwanya ba bandi bagiye mu kazi koko gusa uko biri ubu ngubu nubwo tuzi ko hari n'abasohoka ku mpamvu izo arizo zose turakora ibishoboka kugira ngo za basi zitwara abantu bake ziboneke zihute zitwara abantu bose ngira ngo muri iyi minsi urabona ko na nimugoroba mu by'ukuri muri rusange ibi byumweru icyumweru gishize n'iki
isaha yashyizweho yo gutaha irubahirizwa ni cyerekana ko transport irimo gukora neza ariko icyo kuba abantu batinda gake bihangane ni ibihe birimo turimo ariko turabizeza ko dukora ibishoboka kugira ngo nizihari zigeregeze kujya zihuta no gufatira muri gare gusa ahubwo zirebe n'abari ku byapa zigende zibafata ibyo turimo turabikurikirana tunashimira n'abantu muri rusange kubera ko batugezeho amakuru ibibazo bafite bijyanye na transport babashyiriyeho na nimero yindi yo guhamagara ku bibazo bijyanye na transport kabiri enye ariko icyo umuntu yashimira cyane abagenzi ni uko bubahirije ingamba zisabwa zo kwirinda iyo tumenye ko aha ngaha hari bisi nkeya tugerageza kureba hari nyinshi tukazoherezayo kugira ngo zifashe abagenzi ariko nanone turakora ibishoboka kugira ngo abajya ku kazi be gukererwa haba mu gitondo haba nimugoroba ariko impamvu babona bisi zisa naho ari nke ni uko bisi umubare yatwaraga ubitwaye icya kabiri akomeza yibutsa abagenzi nabo kwitwaza umuti wo kwirinda hand sanitizer muri rusange bikaba byabafasha kwihutisha urugendo badatinze ku murongo wo gukaraba cyangwa bikabafasha mu gihe wagera hatari amazi. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV, Umujyi wa Kigali.